makuru yerekeranye n'ikoranabuhanga imibare ya ministeri y'ikoranabuhanga na innovation igaragaza ko abanyarwanda bagera kuri 52.18% kwijana bakoresha internet muri aba basaga miliyoni 5 n'urubyiruko ruri munsi y'imyaka 18 rero bigatuma haba impungenge z'uko ikoranabuhanga rya internet rishobora gutera ingaruka bitewe n'ibikorwa rero bibi bikorerwa kuri murandasi bosco kwizera yavuganye n'impuguke zitandukanye Mujikora na wanga harimo kugaragazwa nk'igisubizo ku bibazo bitandukanye birimo no mitangira serivisi yihuse. Hari bamwe bavuga ko irikora na wanga ititayeho rishobora kugira ingaruka mbi ku bana bari munsi y'imyaka 18. Ni impungenge ababyeyi basangiye n'urubyiruko ubwarwo harimo n'abatarageza imyaka 18. Ku bwanjye nko kwikora na buhanga ku bana. Numva ko hajya habaho nk'igenzurwa hakagira nk'ibintu byabuzwaho nko ku rubyiruko rw'u Rwanda ko abana bajya babirebaho. Huko ari ibintu bijya bibuzwa ku mvuga nkoranyambaga nkabira bibunga bihobangamira umutekano n'iki mbona no kubana haje hari hakwiye kubaho limite y'ibintu bajya bareba umwanya waba hanene 80% ni kuri internet kandi ugasanga ibintu barimo nta mumaro bifite anje nago mbireba njye wenda ngiye nko kureba amasomo natasobanukiwe nasobanukirwaho ibintu nk'ibyo Imuguke mumenya muntu mu Brazil Leonard Kagemanya avuga ko ikoranabuhanga rifite ibyiza byinshi gusaba ngo rititondere rishobora kuzatuma imyumvire y'urubyiruko yangirika. Hari ubushakashatsi bwakuze ubu ngubu vuba muri Amerika no mu Bwongereza basanga umwana ari kuri WhatsApp atamenya nyina. Donc abyuka ntiyagire no mu maso akirukira ajya kuri WhatsApp no kurya ntaje kurya. Noneho bagasimira bakareze undi mubyeyi wunda kinjira ntamije hinjiriye nyina kamunyiraho nta mumenye kuko biriya bintu bituma icyo twita attention y'umwana ari nta kindi areba kugeza igihe yibagirwa kufurya cyangwa se gusasa buriri bwe hari ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka ubwo inama ya ministri yemezaga politiki irengera abana gukoresha internet komisiyo y'igihugu y'abana ivuga ko ipolitiki ifite byinshi zafasha kugira ngo abana babone ibyafasha babivanye kuri internet ariko none ibarinde ibishobora kubangiza nkuko hategeka imana Lambert uyo barabyagateganya ushamishinzwe abana muri iyo komisiyo y'abisobanura izadufasha gushyiraho amabwiriza n'umurongo ngenderwa mu buryo bwo gutanga internet ntitangwe mu kajagari ku buryo n'izo nyigisho ayo makuru ari kuri internet yabasha kugera ku bana bivuga ko abatanga serivisi bayicuruza bazaba bafite amabwiriza abereka internet uburyo bagomba kuyitangamo no kurinda izo nyigisho mbi zagera ku bana zikabangiza ikindi nanone politiki izadufasha no kugira uburyo bwo gukumira ibyo bibazo byakururwa n'ikoreshwa rya internet ariko nanone itugaragariza uwagizweho ingaruka n'iryo koreshwa rya internet twamufasha iki umubare w'abakoresha internet wazamutseho 25% muri imyaka ishize ivuye kuri 7% muri 2011 naho afite telefone ngendanwa umubare ugeze kuri 86.6% uvuye kuri 33% muri 2010 kugeza mu kwezi kwa gatandatu umwaka ushize wa 2018 abana 275,000 407 b'amashuri abanza 1,523 bari barahawe mudasobwa abandi 66,665 b'amashuri yisumbuye agera kuri 677 bari bafite mudasobwa kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali